Hello my people, nizere ko mumeze neza, mwabibonye natwe tumeze neza cyane, ariko mwakibaza ati bimeze bite? Kiganiro ni The Wake Up kuri Rwanda 24 TV, muri kumwe na Sam, ariko ntago nje ndi njyenyine. Tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Mumeze neza? Meze neza cyane. Watangira wibwira abakurikiye Rwanda 24 TV by'umwihariko muri iki kiganiro cyacu The Wake Up. Ndabasuje cyane mwebwe mudukurikiye, nje nitwa Keza, ninjye mugiye kubana hamwe na Sam. Nimujye kuri tubaye show. Mwabyumvishe umutumirwa uyu munsi dufite ni Keza, ariko mbararikiye show tugiye guhabwa nawe, ndetse dufatanyije afite impano zigiye zitandukanye, yaritinyutse nk'umukobwa cyangwa igitsina gore nkuko duhora tubibabwira. Keza, nizihe mpano ugiye kwereka abantu bakurikiye Rwanda 24 TV? Zirahari nyinshi, hari amasinema, hari komedi, hari kuba umunyamakuru, hari kuririmba. Ni byinshi cyane tubafitiye, icyo basabwa gusa no kwicara bakadutega amatwi tukabasha. Yes, mwabyumvishe ni Keza ati impano zose ndazifite, yaba kuvuga amakuru, yaba kuririmba, yaba komedi. Nizere ko mugiye kubana natwe. Reka tugaruke mu kanya tubanze turuhuke. Twongeye kubaha ikaze abakurikiye Rwanda 24 TV, by'umwihariko ikiganiro turimo ni The Wake Up. Keza, twongeye kuguha ikaze kuri Rwanda 24 TV. Murakoze nanone. Umeze neza? Meze neza cyane. Natwe tumeze neza cyane. Ndabibona. Rwanda 24 TV muri studio zayo wahabonye ute se? Bimeze bite? Nahabonye neza, najyaga mbona kuri TV bisanzwe. None nanjye uyu munsi nahigereye, nabonye ari ahantu harenze, haryoshye kuhicara no kuhavugira. Nta kibi nahabonye, hararenze cyane. Cyane ko nawe wavuze ati rwose umunsi nageze muri studio za Rwanda 24 TV bizanshimisha. Nari naravuze ati nzicara nigurira akantu, ariko ubu ndavana imitajya kuvuga. Yes, Keza ni umukobwa nkuko mubibona, ni umukobwa witinyutse, arashoboye, afite impano. Ni nayo mpamvu nawe twifuje ko aza kuri kamera za Rwanda 24 TV, nkuko abantu benshi mwagiye mubidusaba ati muze muzana abatumirwa, ngaba twarabatangiye kubazana rwose. Keza, duhere kuyihe mpano wumva rwose? Y'ubunyamakuru. Okay, mwabyumvishe tugiye guhera ku mpano y'ubunyamakuru. Keza, noneho wowe ngiye kuba nk'umutumirwa, wowe ugiye kuba umunyamakuru wa Rwanda 24 TV. Ubwo ikiganiro turi bumo ni The Wake Up. Use nkunumira ubwo nanjye twumva uko bimeze. Okay, kadutangire. Ndagusuje cyane kandi nguhereza ikaze wowe ukurikiye The Wake Up ni Rwanda 24 TV kuri IG, Instagram, Facebook, TikTok ndetse na YouTube ndetse no kuri X. Nakiriye Sam, muramubona, ntago muvugaho byinshi nazi kwivuga, gatomoye ikaze adutangirire atwibwira mu cyanga handi. Sam, guhaye ikaze. Urakoze cyane. Meze neza Cyane. Guhaye ikaze muri The Wake Up. N'abantu benshi bashakaga kukubona no kukumenya ndetse no kumva ibyawe guhera ku wa mbere kugeza ku cyumweru, ibintu uburimo bahereze show ku buzima bwawe gato. Murakoze cyane kunyakira kuri muri studio za Rwanda 24 TV. Keza, iyi studio rwose nifuje nanjye kuhagera, none ndahageze, niyo mpamvu nje ngo tubane muri iki kiganiro. Ni iki wabwira umuntu ushaka kuhagera hano ariko nyine bikaba byaramubereye imbogamizi? Ni iki wamushishikariza gukora nyine
kugira ngo agere hano nawe abashe kugaragaza impano ziwe. Ikintu namushishikariza ni ukubanza kitinyuka kumva ko ashoboye by'umwihariko igitsina gore cyane ubona ko rwose bakitinyitse ariko na gitsina gabo tutakibagiwe aho rwose iyo witinyutse Rwanda 24 TV urahagera. Ese wowe utaragera hano watekerezaga ko uzahagera bigusabye iki? Numvaga ko ngomba gukora cyane impano nkazigaragaza nkumva ko nshoboye simvuge ngo birareba uyu ahubwo nkabanza nkifuza ko na ibikorwa bajya bavuga ngo ibikorwa birivugira. Yes, mwabyumvishe ni Keza kabisa yarari ko ma interview ariko mbyango samu imeze bite Keza urankomye urankomye. Yes, ese Keza nkawe nk'umwana w'umukobwa niki cyatumye wiyumvamo iyo mpano y'ubunyamakuru? Impamvu nuko ngenda bikunda nkunda kubaho mu buzima nyine bwo gukorera abandi ibyo badashoboye kwikorera, byo kuvugira abandi ibyo badashoboye kwivugira. So nyine nakuze mbikunda muri make. Niyo mpamvu numvaga nshaka kuba umunyamakuru nanjye nkazashinga wenda nka TV yanjye, abantu nyine bakajya baza bakavugiraho impano zabo, ibibazo bimwe na bimwe muri rusange. Ese Keza wigeze ubigerageza wenda rukuntu abajene usanga bafite YouTube channel bafite platform zabo babigeragerezaho wigeze ubigerageza? Ndabikora cyane nanjye mfite channel yanjye kuri YouTube kiraho ibiganiro byanjye nyine ndayifite. Okay. Ese niki nk'abana b'abakobwa urabona ntago ari benshi muri rusange ubusanga bakitinya ati biri asi nabishobora njyewe ati kujya imbere ya kamera ati reka wumva nyine ko bakifitemo gutinya. Ese wowe niki cyakumotive kugira witinyuke? Ikintu cyane imbaraga ni urukundo mbifitiye nyine ngiye muri njye. Nicyo kinera imbaraga, nicyo cyamaze isoni, nicyo cyamaze ubwoba. Washize isoni. Yego. Nicyo cyatumye nyine numva ko nkwiye gutinyuka kandi nkagera kure. Ese Keza yifuza mu myaka iri imbere kuba ari ahantu he wifuza kuba uri ku ruhe rwego? Urwego rutari ntabwo narushyira mu mibare kuko numva nshaka kugera kure cyane hashoka kuko nyine aho ndi ubu sibyo ko aho nahoze siho ndi ubu ngubu ariko nshaka no kurenga aho ndi ubu nkagera kure cyane. Ese Keza reka tuvuge ko ubonye amahirwe yo kujya kuri TV runaka gukoraho, ese niki waba ugiye nko guhindura ubu ngubu ubona ko bishobora kuba biri kukubera imbogamizi ariko wagira amahirwe yo kugera kuri iyo televiziyo runaka ukaba wabihindura? Ikintu nahindura cyangwa wenda icyo nakora ni nko gufasha hari abana bameze nkanjye cyangwa abahoze bameze nkanjye bafite bimvamo impano ariko kuzigaragaza bikaba ari ikibazo gikomeye cyane bitewe n'ubushobozi. Icyo nakora njye najyama amahirwe abana bahoze bameze nkanjye bakaza bakagaragaza impano zabo. Sometimes wenda hari abo byahira bikababera umurongo w'ubuzima bwabo mu mpano zabo. Okay. Nese Keza ni uko biri kose dukura natwe hari abantu tuba tuvuga ati twafatiyeho icyitegererezo ba role model bacu. Nka Keza nabaye ba role model be afite avuga ati ibi byose mbikora kuko wenda ndebera kuri kanaka ibyo akora bikamotiva nkanjye. Barahari benshi cyane ariko ndavugamo bakeya. Wa mbere ni Anita Pendo. Anita Pendo nkunda ibintu akora bya danje, ni umubyeyi, ni umunyamakuru, akora ibintu byinshi, ni umuyemusi, akora ibintu byinshi cyane. Uwo niwe wa mbere ndeberaho nkavuga ati nanjye umunsi umwe hari igihe nzaba ameze nka Anita Pendo cyangwa ukanamuruta cyangwa nkanamuruta, byose ni Imana ibigena. Wa kabiri ni Scovio nawe nkunda vibe agira, nkunda uburyo akoramo ibintu byiwe, nawe ni umunyamakuru kandi ni umubyeyi, kuba abishobora rero kubivanga kandi akabikora neza biba ari sawa cyane. Undi ni Sandrine Sheja Butera, bose ni ababyeyi. So rero mbareberaho nkavuga ati why not njye nakora kuba bashobora gukora kuri ari ababyeyi bafite urugo bafite abana kandi bakabikora neza. Njye ntarabyara kuki ntabikora ngo mbishobore, ariko ngomba ko nyine
umunsi umwe nanjye urwo rugero nzarugeraho. yego Abo mfatira icyitegererezo ni benshi cyane, no mu bahanzi hari nka Mbonyi, Vestine na Dorcas, ni benshi cyane. yes mwabyumvishe turacyari kumwe na Keza muri studio za Rwanda 24 TV mu kiganiro The Wake Up, ari kutubwira ari kutubwira urugendo rwe, ukuntu yitinyutse wakumva ko ashoboye, ariho twari tunageze ari kutubwira abantu afatiraho icyitegererezo ari bo ba role model mu ndimi z'abanyamahanga, ariko ahise twinjiza mu bintu mu bahanzi noneho bo kuramya cyangwa bo kuririmba. Keza, wambwiye ko ufite n'impano yo kuririmba, nibyo koko? Kuririmba nabyo mbyiyumvamo cyane kandi nanabikunda. Ngaho dukubita kapela twumve nk'indirimbo ebyiri rwose. Ndaririmbaho agace gatoya ariko ngiye kubanza indirimbo itari Imana. Yego. Ni ya Element. Call me every day if you wanna see me. I'm here to stay. I will never leave your side. Wanyoboje inkoni icyuma dare, mu mutima kure niwo wibera, titano ndimo isi ntigupfusha ubusa, nziza nangusetse ndagukunda, pretty girl for me, tiki I don't know how to me, tano that you never leave, maze usinyire ko ngutsindiye, pretty girl for me, tiki I don't know how to me, you got me falling for you, tabazamu bebe ya, uguteye nukusabira ngaragura, je suis vraiment fou de toi, amaso yanjye ni wowe areba, urukundo wamaye rumara kwifuza kandi simbyicuza, je te promets mon bébé to sally for you for life. Wow. Indirimbo ari imbere y'Imana se. Muhanzi ukunda kabisa ufite indirimbo igufasha? Ko ari nyinshi se. Ni nyinshi zimfasha, ahubwo mbuza amahitamo. gerageza nk'imwe cyangwa ebyiri rwose uzicemo. Mbuza amahitamo Mana yanjye. Njya kuririmba iyo umuhanzi bita Tony maybe nimba nibeshye. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, icyubahiro kibi cyawe ibihe byose, ibyo uvuga byose ni ukuri, imirimo yawe irabihamya, nanjye ubwanjye ndi umuhamya wo kubihamya, ibyo wasezeranyije warabikoze ni ukuri, ushimwe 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 ushimwe, wowe uri Imana ibereye amashimwe. Kandi kera. Wow, mwabyumvishe ni Keza tukiri kumwe muri studio. Keza kabisa urarenze. Urankomye iswara ugiye gutuma mvuga indimi mpanura. Utangiye gutuma rwose umwuka yaragiye kunkoreramo. Keza dukomeza, ese nko mu rugendo rwawe ugitangira nk'umwana w'umukobwa, ibiduca intege ntago bibura iyo ugitangira uvuga wagiye gutangira uzagera kuki, ese hari abandi babibanjije urabona bari hehe, ese wari imbogamizi wigeze uhura nazo? Mana ni nyinshi cyane, nyinshi ariko hari abantu bambonaga bakavuga ngo ni igishegabo, abandi babona nirirwa ngendana n'abahungu tugiye mu mashuti bakavuga ngo ndi umugore wabo, abandi nyine bakavuga ati nigize kirara ntacyo nzakorera mu rugo kandi nibyo ngiyemo ntacyo bizangezaho. Ibice intege ni byinshi, ariko iyo umuntu ikintu agikunda wirinda kumva amagambo y'abantu nyine ukabafokasi ku byawe. Ese waje kubicamo ute? tubwira ati byagenze uko, kuko urumva ntibiba byoroshye. Akenshi uba usanga ari n'inshuti zacu ziri kuduca intege, ugasanga inshuti zawe muhorana cyane nyine, ariko kugira aho ugera cyane ko Keza ntago yoroshye. Ejo bundi namubonanye n'umu-content creator kimenyi rwose kuri platforms ze, naza gusoza araza kuzitubwira tumusureho, nabonye utoroshye rwose.
ba star benshi nagiye mbabonana. Ese rura rwego rwo ugenda urugeraho ute, cyane ko ndatekereza abo bagucaga intege iyo batangiye kubona ibikorwa nk'ibyo ngibyo bibatungura? Birabatungura cyane kuko bajya bambwira ati agafaranga dore kari mu nzira uzatwibuke, kandi aribo bancaga intege bavuga ati ngiye kuba shegabo, ngiye kuba indaya, ngiye kuba ibiki n'ibiki. So kubera ko ngiye mbikunda nyine ndabirwanirira, nyine ngo ufite icyo ashaka ntatora icyo abonye, ndabirwanirira nkabijyamo cyane. Nahuye na benshi, abasitari benshi, nakoze ama-interview menshi, nakiniye ahantu henshi, ariko kuba ntahembwa ngo mpite mba umusitari menyekane nk'abandi bose ntabwo binca intege. Nyine ndakomeza nkarwana nkahatiriza nkavuga ati wenda nanjye umunsi umwe uzagera igihe kibi cyanjye nanjye ibyanjye bigaragara bijye ku murongo nyine. Yes, Keza yanatubwiye ati afite impano yo gukina filme. Ese iyo uri ari ukuntu umu acteur aba avuga ati iyi niyo wama iyi role ndayumva neza, we ni nk'iyi role wumva cyane? Akenshi bakunda kumpa role zo gushwana no gutongana. Keza tereka tukanyuzeho amasegonda make. Niyo mpamvu njyewe sibyo ngiye kuba nk'umusheri wawe, noneho ugiye kumfata naguciye inyuma. Yego, ubwo ugiye kumfata naguciye inyuma, abantu bakubwiye amagambo kandi nawe wanyifata ariko ntiwayise ushaka kubinyereka. Duspose ubu aka kanya ngeze mu rugo ndahagusanze, ubwo ugiye kwactinga wumve ko naguciye inyuma wambonye, uranyihorera uravuga ati buretse nimwisangira mu rugo arambona. Ubwo tubigiye kuba nkaho ngeze mu rugo, nawe ubwo ugiye kuma uburyo wabyitwaramo nyine. Ndaba ameze nka shire wawe cyangwa umugore wawe. Okay, uko ubishaka, mbese bibaye umugore byabasaba kurushaho. Reka kadukine wenda uri sheri, ariko ufite abandi basheri baneyinda ariko ntago yemera. Nta kibazo rwose. So noneho nakubonye ahandi hantu kandi ujya umbeshya ko ari njye nyine dukundana, noneho ndakwifatiye sasa. Kabese ugiye kuba umukuri, ugiye kumera nyine nkaho ari wowe nsanze ahantu noneho ukansuhuza. Yego, nta kibazo, ngaha dutangire. Bibutsa ko iyi ni Rwanda 24 TV, ikiganiro ni The World Cup. Turi kumwe n'umutumirwa ni Keza ufite impano y'ubunyamakuru, yo kuririmba, yo gukina filme. Ubwo noneho tugiye kureba uko bigiye kugenda. Baby, makuru show. Ngo baby ngo amakuru ngo shu. Sesheri kumbwira nabi bite? Mubwire neza se nungukire he ku bagore wirirwa unci nyuma aho ese kunshima ko wane, ese ubundi urabizi ko waneyinda? Ndabizi ndanayemera. Nase nimba waraneyinda bari abagore bose nkubonana nawe ushaka kuzibatera? Sheri ngiye wapi rwose, nta bagore nigeze mpurana. Ahubwo se uzabyemera ryari? Uzabyemera ariko batonze umurongo bakava hano bakagera Nyabugogo? Ese ubundi kumemukira bikumarira iki? Waneyinda yego urabyemera, ariko ntiwemera ko basi twajya no kwa muganga ngo batubwire nyine. Urabizi ko uyu mugabo yatenda umugore we bajya kwa muganga akajya kwipimisha. Ntiwemera n'ubwo ese amafaranga uri gusesagura mu bandi bagore uzi ko wateye inda wayazanye tukaguramo imyenda y'umwana byibuze. Ese kumemukira bizakumarira iki? Ni wowe ndi kubaza rega nsubiza. Sheri ndi kukumva rega. Kunyumva utansubiza biramarira iki? Nyine igisubizo cyane ntabwo nyine kureba mu isura ngo ibyo ngibyo bibe bibaye. Nyine nsubiza. Bebe nyine nibyoroshye se. Satani uba wanshutse. Satani araza akagushyiramo ikiziriko akakujyana imbere y'umugore akagukuramo ipantaro akakubwira n'amagambo avuga. Yes, mwamwumvishe ni Keza tukiri kumwe muri studio. Man iziko warutumye naringize ubwoba. Keza, tugana ku musozo, niki wabwira urubyiruko bagenzi bawe mungana bacyumva ko badashoboye, bumva ati bariya nyine nibo baza bireba? Icyo nababwira cyo nkuko nabivuze n'ubundi, iyo ushaka ikintu nyine urakirwanirira, kuko abantu baravuga. Iyo ukoze neza barakuvuga, iyo ukoze nabi barakuvuga. Ntago wakora iki umuntu ashaka ngo biguhire. Nta nubwo wagendera mu murongo umuntu ashaka kukubonamo ngo biguhire. So wowe rekana n'amagambo y'abantu bafocus ku byo ushaka, kandi bahora banatubwira ngo utinyuka urashoboye. Niba ushaka ikintu ntukirwanirira, ntuzicare ngo ugereke akaguru ku kandi nk'uko nicaye uvuga ngo cya kintu uzakigeraho. Bisaba gushyiramo imbaraga, bisaba gushirika ubute, ukavunika ukemera ukavunika, ariko
cya kintu ushaka ukakibona. Icyo nababwira cyo nyine ni ugutinyuka bakirekura bagashyiramo imbaraga bakibuka no gusenga. Ibintu bitarimo Imana nta mumaro bizacana. Keza, ese wakibutsa abakurikiye Rwanda 24 TV babakunzi bawe ndabizi barahari rwose, wabibutsa platform zawe ukoresha banajyeho bagusure? Yes, nkoresha YouTube channel, mfiteho ama accounts abiri, ariko iy'ingenzi cyane yitwa Aime Official, niho ngira ibiganiro byanjye by'ubunyamakuru, ibyo nkora byose. Nkora ama challenge kuri TikTok nitwa Keza Nunu, kuri IG cyangwa Instagram nitwa Keza Nunu Diane, Facebook nitwa Keza Nunu Diane. Ibindi Imana ibamera umugisha, muhorane umutima w'urukundo ubarange. Keza, dusoza ikiganiro mu mpano zose watweretse ugiye guhitamo iyo dusoza dusezera abantu kugira tubibutse abo twari turi kumwe nabo, yaba kuvuga amakuru yaba kuririmba ibyo ushaka. Kuririmba yego nta kibazo. I was a dream sinarinzi kuzasanga, kubona byemerejwe imbere y'Imana, unyiza za nkundo zazaga zijyana, kubona warize nikosa n'icyaha, penzi lako ni tamu sana, sinatuma njya kure n'isaha, everywhere you go tuzajya tujyana, menye ko wapfa nakureka, amagara aterewe hejuru buri mwasamaye, diriya yanjye na sama yawe, nimegupari kuwa nawe, masheli fazi nguhorane namwe mbahorane. Yes, mwabyumvishe Keza yarari kutubwira ngo yamagara te hejuru wese samaye kandi ngabahorane. Ikiganiro The Wake Up nakagaruka kuri Rwanda 24 TV, twari turi kumwe n'umutumirwa Keza, turagushimira. Murakoze cyane nawe ndashimira. Ciao ciao naho ubutaha.